amabandi gamaze kwinjira mu nzu y'Imana ugasanga amabandi gari kwinjira mu nzu y'Imana gari gusenga Imana garangiza gakaja gusamba na gakisha mu nzu y'Imana babikora mu mwijima abantu batababona ariko Imana yo ibiri kubireba ku munsi w'imeruka bazabonisha ushatse kuvuga ko guys reka tugushimire wudahima kudukurikirana uri kumwe na Samu w'Imana muhungu w'u Rwanda muhungu wa Yesu ukunda Imana n'abantu bayo reka twakire aba diaspora bari hanze y'igihugu tubwire abari Canada America Australia ndetse muri Asia n'ibindi bihugu tubwire abaturanyi bacu Congo ndetse n'u Burundi tubabwira ngo amahoro ya Yesu cyangwa se Shalom Shalom uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana Imana ihagurukije uri kubica bigacika uvuga ubutumwa uvuga Imana uvugira Imana umuriro ukaka cyangwa itakarikaka uyu munsi none reka usuhuze abantu badukurikiranye muraho neza watangira kubwira abantu badukurikiranye kuri kamera amazina yanjye nitwa Manizabayo David ariko channel yanjye ni mu Kiga TV show ndo umukozi w'Imana ndo umuvuga butumwa ibirenze by'Imana duhana umugisha ko mu Kiga uyu munsi none nkubona ufite inkoni iyo nkoni bisobanuye iki mu kiganiro ubwira abantu bakurikiranye iyi nkoni abantu bose bamenye iyi nkoni kivuze rero abantu bamenye Imana cyane yego bamaze kumenyera Imana Imana ikabagirira neza na yanjye ubumwe abantu bamenye Imana Imana ibaha amafaranga imaze kuyabaha bari kuyasambanamo bari kuyasindamo kandi ari Imana yayabahaye rero ikindi cya kabiri ugasanga Imana iguhaye umugore mwiza utangiye kuja gusambana hanze ku ruhande ugasanga utangiye gukora ibindi byangwa n'amaso y'Imana dore iyi nkoni icyo nayizaniye nimba batavuye mu byaha nimba batihanye ngo bave mu byaha ijambo ry'Imana avuga ngo ikunda umunyabyaha ariko ikanga icyaha iki kibando nticy'Imana igiye gukubitisha abantu inkoni y'Uwiteka iramanukije ngo ije kugwa inkoni y'Imana iramanutse mu kigandaza kukubaza kugira ngo abantu badukurikiranye baze kugenda basobanukirwa iyi nkori cyangwa se umukozi w'Imana Imana ihagurukije mu gihe nk'iki uri kubwira abantu ko Yesu ari umwami n'umukiza uyu munsi wa none ese hari abantu wabuze iyi nkoni igiye kumanukira koko bagiye babona amafaranga bakarya abana ni ijambo ryitwa ngo kurya abana hari abantu ugiye kujya abana rero abantu benshi icyo kirimi ntabwo bagisobanukiwe vuga gusambana utavuze kujya abana mu kigo uyu munsi ku muntu ukubonye kuri kamera za mu Kiga TV uyu munsi none reka nkwibarize ubundi uri umusore uri umugabo uri iki njyewe rero ndi umugabo mfite umudamu ndubatse abana ntabwo bari baza ntabwo urateri nda nigeze kugira umwana kate ubundi tumaze imyaka irindwi twe tumaze imyaka irindwi tutabyara umwaka wa munani nigo Imana yaduhaye mu mwana nyuma yaho aba Imana iza kumwisubiza ubwo turangije imyaka umunani narubyara ariko Imana izamuto reka nkubwire ngo komera ihangane ni ubuhamya bukomeye imyaka irindwi umaze ukora imibonano n'umugore wawe ariko kugira ngo akabebe kajye mu biranga na nyuma ukaze kubonekera kaba karatashye n'ubuhamya buteye agahinda ndetse ku muntu wese ushobora kukumva byose biba biri mu bushake bw'Imana ese mu Kiga uyu munsi none muri icyo gihe cyose wamaze ko harimo abakozi b'Imana muri iyi minsi bari guta inshingano zo gukorera Imana bakarya abana cyangwa se bagasambana wowe ntabwo wigeze utsura ipantaro icyo ngicyo nicyo nacyanzanye hano rero nacyo kirimo tubwire ko nawe utigeze utsura ipantaro yewe rero kuva nava mu nda ya data ntabwo nari nakuramo ipantaro ngo ngiye kuryamana n'abandi bagore none ubwo igice cyose kirakora cyangwa cyarakora usibye umudamu wanje wenyine tuba turi kumwe rero njye ntabwo nsambana abantu muri iyi minsi bamwe bari kwigira abahanuzi ugasanga ni urugero wenda uri umuhanuzi waba uri umuhanuzi uri umukozi w'Imana umukobwa akaguhamagara ngo nsengera mfite ikibazo wewe aho kugira ngo umusengere ugatangira kumukorakora ugatangira kumukanda amabere kandi ngo ugomba kumurambika ikiganza gishyushye ntabwo ibyo ngibyo ari by'Imana yabatumye none ko ejo bundi namaze nahoze ndeba Jessica ari kugenda avuga abakozi Imana basa nk'abo ngabo avuga uburyo ki babarambikaho ibiganza bishyushye cyangwa se agendera ku rugero rwa Salomo cyangwa Dawidi uyu munsi nkawe ese Dawidi ko yarongoye abagore barenga ijana cyangwa se magana abiri cyangwa 500 uyu munsi wa none tukagendera ku rugero rwitwa Salomo nawe warongoye abagore 1000 aho siyo shingana abakozi Imana barimo uyu munsi nabo bakaba ari kurya abantu rero kanze nkubwire wa muhungu abantu muri iyi minsi bari gukora ibyaha
bamara gukora ibyaha bakaja kwisha mu nzu y'Imana. Ikindi cya kabiri nimba hari ikintu kigezweho amabandi gamaze kwinjira mu nzu y'Imana, ugasanga amabandi gari kwinjira mu nzu y'Imana gari gusenga Imana garangiza gakaja gusamba na gakisha mu nzu y'Imana, babikora mu mwijima abantu batababona, ariko Imana yo ibiri kubireba ku munsi w'imeruka bazabonisha. Ushatse kuvuga ko mu nzu y'Imana harimo amabandi? Harimo amabandi menshi gari kwisha mu nzu y'Imana. Imana ifite tuwagaragaza ko mu nzu y'Imana habamo amabandi. Izo ni icyambere abantu muri iyi minsi bari kwigira bavuga butumwa, bakigira bavuga butumwa ugasanga nurugiye wenda ufite ikibazo cy'ubugwayi, umuntu araguhamagaye nsengera aho kugira ngo umusengere umuciye amafaranga uramwambuye. Impano y'Imana ntabwo igurishwa, ahubwo akagombye gukoresha impano y'Imana nk'uko yayiguhaye, kandi bagomba gutanga igitambo kugira ngo bakire icyo gitambo. Rero Yesu yaradutambiwe, ibyo bitambo baca ntago sinzi aho bituruka. None si ko harimo abantu bari gusengerwa, bamara gusengerwa nabo bakagenda ugasanga ku bakozi b'Imana benshi bafite urubanza ngo nibagaruka ngo bashime, ariho mpamvu bahura nabo bajura cyangwa se nabo bateka mutwe ari muzi Imana bakabatuburira. Aho ibyo bintu mvuze urabizi ikintu navuga cyo wenda n'urugero nk'ubu n'urugero nsengeye umuntu icyo ari gusengera kigakemuka, icyo musengeye kigakemuka, we n'umutima nama ye we yakwibwiza akavuga turi muntu yankoreye ikintu cyiza yaransengeye ndasubizwa, reka mugurira amazi yo kunywa utiriwe umubwira ati mama aza yanaye mugomuje mu biciro. Urugero nka Pastor Yongwe murabizi ko ari muri Imageragere cyangwa se afunze, uyu munsi none aho yagiye abwira abantu ko azajya gusenga i Burundi akakuriya mugore wo hanze mu diaspora miliyoni 2.5. Izo nkuru barazumvise? Izo nkuru narazumvise, ariko rero nkabariya nibo ijambo ry'Imana ngo mu minsi umbamanze nkubwire, ushatse kuvuga ko Yongwe na wari ibandi byari mu umbamanze nkubwire ijambo ry'Imana avuga ngo mu minsi y'imeruka hazaduka abahanuzi b'abanyabinyoma, amadini y'inzaduka aribo bamwe bari kwaduka muri iyi minsi turi mu gihe cy'imeruka. Uvuga ngo imeruka yarageze? Imeruka yarangije kugera. None uyu munsi wa none ko bigaragara yuko uriya mugore waje kurega Yongwe akavuga ati namuhaye amafaranga agiye gutaburira ibintu Burundi amaze kumukuyamo amafaranga arayamira niyanajyayo. Umuntu uzakubwira ngo agusenge yarangiza akaguca amafaranga uzamenye ko ari bandi yo mu nzu, uzamenye ko ari bandi yihisha mu nzu y'Imana. Kandi mu nzu y'Imana Bibiliya ivuga ngo hakongomba kubamo ibyo kurya, none abo ngabo mu nzu y'Imana bivuge ko ibyo kurya bitagomba kubamo, ariyo mpamvu abakozi Imana bari kwicwa n'inzara bagatuma batubura. Yenda ari niyo mpamvu bano bayongwe bagiye batuburana n'uriya Tewo n'ibishaka nimba umuzi waramubonye uyu munsi wa none wavugaga ngo Nyabugogo azaba inkambi, uyu munsi wa none ari muri gereza. Ese wowe uyu munsi wa none kuko wahamya ko ari Imana yamuvugishaga cyangwa? Njyewe nshingiye njye mvuga ibyo data wa twese yanyeretse. Rero muri iyi minsi hari abantu bari kubesha bagenda babesha ngo ni abakozi b'Imana, n'ahari intumwa Satani yohereje kugira ngo zize ziyobye abantu, zize zisahure abantu. Abo ngabo niba Imana igiye kuzakubitisha iki kibando utakinkubita ahubwo none buriya muri iyi minsi mfite ifuhe bitewe n'abakozi b'Imana bo muri iyi minsi. None ko nawe uyu munsi wa none abantu bakurikiranye mu Kiga TV ntabwo uyu munsi waba ukizeho channel mu Kiga TV cyangwa se gukorera Imana kubwiriza ubutumwa kuri YouTube, yenda uyu munsi nawe ejo tukazakubona wahindutse ugatangira kumanura y'amapantaro avuga cyangwa ugatangira kwaka amaturo n'ibindi byose. Uyu munsi ngabantu bagukurikiranye gira ikintu wabwira abakunzi ba mu Kiga TV show? Njyewe ikintu Imana ni ugusenga Imana ikagombya kunkomereza mu buntu bwa yego. Njyewe ubundi mvuka mu bapasiteri mu rugo, ni mu bapasiteri mu batanu, vangura umwana w'umutambyi, ndi umwana w'umutambyi. Rero kuvuga ngo ngiye gukumanura ipantaro ngo ngiye ngo manura uyu mugore utari wanjye ipantaro, ibyo bintu ntabwo byashoboka. None se ubu ngubu uyu munsi wa none gihari ikibazo njya nibaza mu matore usengera muri ADPR? Uyu munsi wa none ADPR itanze promosi ikavuga ngo abagore abagabo bashake abagore barenze umwe. Uyu munsi wa none usanga kubera ko abo bantu kwirinda bagatunga umugore uyo byabananiye, usanga uyu munsi batanze promosi bitabaho. Njyewe nyine bitabaho mu bantu bitewe n'uburyo abantu benshi muri iyi minsi n'abapasiteri barasambanaga. Oya, harimo n'umwe umupasiteri wabuze
umba manza nakubwira aba pastor bo muri imitsi nuzagira ngo nibo bazajya mu ijuru hari cyashobora kugu pastor yarangiza akabari ukora ibyaha noneho akazabikira ukamwambukira rero ibyo kuvuga ngo abagore ngo batanze promotion yo kuzana abagore benshi buri wese n'imyemere kandi nicyo yamenye kuko se nago idini byabamo bite nuko aba bantu kumanura abapantaro byabananye n'undi bari kuyamanura ubundi kuzana abagore benshi bamwe bari mu nzu y'Imana bamwe babafite hanze guhishwa ugasanga bari kujya gusamba na hanze bagaca abagore babinyuma barangiza bakaza bakadiakona bakaza bakavuga ijambo ry'Imana bakarinda abo bantu urababwira iki abo bantu rero dore ni biki kibanda Imana igiye kuzakubita ikindi cyakabiri mukorera Imana nk'abantu bazapfejo mutanga ubuhamya bwiza imusozi mutanga inkuru nziza imusozi abandi bazajya babibukira uyu muso none usanga mu nzu y'Imana harimo abantu benshi bibiri ravuga ngo harimo abantu babujije abandi kwinjira abandi babuza gusohoka uyu muso none usanga mu nzu y'Imana harimo abantu abo bapastoro bibiri bivuze iki Yesu niwe bavuze ngo nimubona inama icumbagiye mu isindagize ariko se koko urebye uyu muso none iyo nama iri gusindagizwa cyangwa bari kuyirya arayicumbagiza gute se ari kugeramo wenda ashaka ngo gukizwa ugasanga babanda sansemo nibo baramugushije agatekereza aho yarari naragiye akabona byose ni kimwe agahitamo gusubira za nzira yararimo usanze umukobwa aje akakubwira ngo Imana imbabura ubusambanyi harimo abantu benshi bari kurugasanga wa undaje kuwatoraho ubusambanyi ahubwo urakubwiye ngo uzamusange muri biro cyangwa muzareye ku butayu runaka ugasanga urumusambanyije ese ibi bintu koko abo ni babandi batahamagawe n'Imana aba ba ushatse kuvuka ari babandi basimbutse nyicya tubatace mu irembo cyane gose ikomeze tubwire abantu utubwire uwo muntu wasimbutse mu irembo asati uwo muntu yashatse gukiza ibusamo nawe yabonye ibyamubayeho uyu musonore rero reka tuje kugenda turaza kugenda tugana ku musozi nabo tuzakurambirana ariko kugira ngo uyu musonone ku bantu badukurikiranye mu Kiga TV ni iki kintu ufitiye abanyarwanda ni iki kintu ufitiye abantu basubiye inyuma ni iki kintu ufitiye abantu bagukurikiranye tubwire ni iki kintu wabwira abanyarwanda bari barataye umuhamagaro kugira ngo bongere bakire Yesu umwami n'umwami rero ikintu nabwira abanyarwanda n'abantu bari kundeba hose hanze y'ibihugu hari abantu bamamagaye ejo bundi baravuga ati ubutumwa uvuga turabwumva turabukurikirana bukadufasha ukadukora ku mutima na n'ubu ngubu hari abatware bacu bajye bahinduka bitewe n'ubutumwa ugenda uvuka ikintu nabwira abanyarwanda hari abantu batewe ibikomere n'abana b'abantu hari abafite ibikomere by'ibirarane hari abatewe ibikomere n'abahanuzi hari abatewe ibikomere n'abo mu miryango hari abatewe ibikomere n'abo bavukana abo ngabo muri uyu mwaka Imana izibomore Imana nimara kubomora hari byashatse kugira ngo turirire mu maso yabyo ahubwo Imana ikaduha gusekera imbere yabyo bikabona yuko ibyo biri gukora byose ari ubusa byarangiza nabyo bigahinduka uyu munsi wa none ku bantu badukurikiranye kuri mu Kiga TV show uyu munsi wa none uri kumwe na Sam ubuyimana cyangwa se umuhungu wa Yesu nuko sanswe kubwira uyu munsi wa none rero bigaragara yuko mu Kiga nyine turi kwinjira mu bihe bigoye turi kwinjira mu bihe biruhije abagenzi abantu benshi bari gusubira inyuma aba pastor bari kugwa bakanywa inzoga abahanuzi ndetse bamwe bari kugenda bateragura amadahirya ndetse no nyino turi mu minsi ya nyuma nk'uko wabivuze ariko se uyu munsi wa none wowe ni izihe ngamba ufite 2024 njyewe ingamba mfite mu uyu mwaka wa 2024 ni ugusengera abantu bagakizwa nkabakura mu buyobe kuko hari abapasiteri bagiye bayobya abantu nkabakura mu buyobe nkabereka inzira y'ukuri ijambo ry'Imana avuga ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data atari w'umujyanye n'abantu muri iyi minsi aho kugira ngo babigishe yuko bazajya mu ijuru bari kubagira bakababwira ibyiza gusa bakabahanura nk'ubu ni urugero waraye usambanye wabyumvishije ntabwo wasambanye n'urugero ndi gutanga wabyumvishije waraye usambanye ugiye gusenga umuntu araje aravuzaga Imana iravuga ngo iguhaye imodoka kandi waraye usambanye iri kuguhembera ibyo wakoze none se ntabwo uyu mukobwa yasambanye Imana ikamuha imodoka mu busambanyi ubwo yenda ntabwo cyabura igitangaza gicuye ariko ntabwo yabinyuze mu bahanuzi ngo Imana iravuze ngo iguhaye imodoka uyu munsi none nk'umupastor cyangwa se nk'umukozi w'Imana cyangwa umuprofete bataza kugira ngo wenda ntabwo wahamagawe cyangwa se ijambo ry'Imana ari muri wowe ni irihe jambo wafashisha abantu kugira ngo tuze kugana ku musozi ijambo ry'Imana rimfasha byanditswe muri Zaburi y'ijana na ya 91 haravuze ngo uba mu bwisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose
arangije aravuga ndabyira uwitekani urubuhungiro bwanje n'igihome kikingira ubugingo bwanje uwiteka gukingira muri uyu mwaka ibyari bishatse kugira ngo bikwiyongeze kuko byamwaye kuko uwiteka gukingiye hari igihe kigera abana b'abantu bakavuga ati birarangiye uriya birarangiye ntabwo nacyazimarira uyu mwaka bizarangira yapfuye ariko ndagira ngo ngutangarize yuko mwijuru hari imana ishoboye byose ndagira ngo ngutangarize yuko mwijuru hari imana yavuganye nawe ndagira ngo ngutangarize yuko mwijuru hari imana ishoboye byose ijambo ry'imana riravuze ngo mwisi bararoga ariko mwijuru bakarogora ibitugwanya ni biremwa ariko itugwanirira ni umuremwa haleluya ndikumva mfashijwe ariko ibitugwanya ni biremwa ariko itugwanirira ni umuremwa umuntu akuroga atabajije imana ariko imana ikakurogora itamubajije umuntu akurenganya atabajije imana ariko imana ikakurenganura itakuba itamubajije ndagira ngo nkubwire ngo nawe muri uyu mwaka imana izikurenganure ndagira ngo nkubwire ngo muri uyu mwaka hari ibyakubayeho karande hari ibyakubayeho karande uyu mwanya wa none hari byawe byajanwe n'insige imana ibigarure yego bakunze ba Mukiga TV urabona ko umukozi w'Imana arasizwe afite amavuta Imana iri kubukoresha ibitangaza ibirema biri gukira abarwayi ba kasene ndetse na sida ukeneye gusengerwa n'uyu mukozi w'Imana washaka ukamwandikira WhatsApp ukamuhamagara call uri mu Rwanda ruhanze y'igihugu urarushye mama urarimerewe n'ahandi wakuru buto ubutumwa bwiza ku isoko imara inyota ni kuri Mukiga TV show uyu munsi wa none bwira abantu badukurikiranye kugira ngo ubabwire nomero uyu munsi wa none bakwandikira WhatsApp natari navuka nomero hari kindi nshaka kugira ngo mvugeho gato yego urabona muri iki gihe ariyo mpamvu navuze ko turi mu bihe bya nyuma hari abantu muri iki gihe batari kumenya ko bashaje bashaje ugasanga umugabo w'imyaka 80 bavuga gusaza kari mu mutwe umva manze ni mu mutwe byo birumvikana ariko no mu myaka ni ngombwa ugasanga nk'umwana nk'umupapa w'imyaka 80 azanye umwana we azanye nk'umwuzukuru we ngaramuzanye bagiye gukora ubukwe leta yadufashishe ikareba abasaza bari guhohotera abana leta nidufashe ireba abasaza bari guhohotera abana nabo bakabemerera gusezerana nabo kandi ari nk'abuzukuru none se ko andi aba bana b'abakobwa bakiri batonya ko bashaka ibisaza nka nzovu cyangwa nka fisi bafite amafaranga nka kamera abo bana batoya nibo bari gusenya ingo z'iki gihe rero leta idufashije n'imana ikabidufashamo leta ibidufashijemo n'imana ikabidufashamo izi ngo zakubakwa zigakomera bitewe n'uko abo bana batoya nibo bari kuzisenya ugasanga bakurikiye ba basaza babakurikiye amafaranga bamara kugera ati ni divorce nuvuga ngo ubaye uri umuyobozi ntabwo wasezeranye aba basaza ngenda kubwiza ukuri mbaye ndi umuyobozi mbaye ndi umuyobozi ntabwo nasezeranya umusaza ujye gusezeranya umwaka wa 2025 ibyo ntabwo bishoboka ni ikibazo gikomeye ariyo mpamvu navuze ngo turi mu bihe by'imeruka turi mu bihe by'imeruka dore data wa twese dore agiye kugaruka abantu bari kubivangavanga dore imana igiye kuyisira reka tubwire ngo abasenga nimukomeze musenge abajya ku mavi bakomeze bajye ku mavi uyu munsi none reka tukwinginge uze gutera comment muri comment utwandikire utubwire uko ubonye umukozi w'Imana inama wamuha icyifuzo wamuhereza yagufasha gusenga tubwire nomero yawe uyu musaro nomero yanjye ni 07 8 0 7 6 60 27 niba kuri WhatsApp umpamagaye ndagusengera nsengera abantu ndi mu rugo hari abo nsengera abo hanze bo mu bihugu byo hanze bitandukanye ku matelefone ufite ikibazo ndagusengera hari abantu muri iyi minsi usanga bari gusengera abantu bakababaza uko bagwaye ntabwo ibyo ngibyo mbikora ahubwo ndasenga Imana ikanyereka uburwayi urwaye ukabimushurira no gusengera umuntu ngo urwaye gute wafashwe gute ibyo ngibyo ntabwo ari byo kuko njyewe niba ari Imana usenga iguhishura uburwayi bw'uwo muntu nimba ari ikibazo Imana ikaguhisha ikibazo cy'uwo muntu kuko abantu muri iyi minsi bamwe bagize bizinesi mu by'Imana bamwe bakajya babigira bizinesi ariho Imana igiye kuzahana abantu muje mwibuka gukanda subscribe mu Kiga TV muje mubona ibibwiriza byacu isaha ku isaha ndumva ari byo bakande no kukazogera unshaka wansanga inaha i Kigali mu rugo ni i Kigali reka dukomeze turangize dusenga
Mana ndaje ndagushimye ndaguhimbaje ngushimiye ugejeje ukora ngushimiye neza yawe warenze ubwoko bwawe tumaze kumva ijambo ryawe ayi nyakuba w'Imana abantu babyumvishije nirice mu gutwe ngo rihinguke mukundi ahubwo bibakomeze bigiraho bibakura n'abari barakomeretse uzubomore muri uyu mwaka babone gukomera kwawe babone ni neza yawe babone ko kuri Imana ishoboye byose ijambo rya ndahemye neza yuko iyuvuze biraba wategeka bigakomera reka ukoresha itegeko kuri buri wese reka ukoresha itegeko ku bwoko bwawe urakoze kuko ari cyo ukoze ku buzima bwacu mu izina rya Yesu amen Imana ibahumugisha turi kumwe murakoze cyane